Kuwutegereza ni kimwe no kumenya ibiri kugenderamo. Ese ubundi bipanzwe bite? Amakipe azakurikirana ute? Ni iyihe iri kubigendamo neza? Ese ubundi ifite amahirwe? Ikaze kuri Asif Media, imbwiye ko message wenda nk'ibisanzwe, tubahaye ikaze. Mu mwaka w'2026, isi yose yongeye guhanga amaso amarushanwa akomeye kurusha ayandi yose mu mupira w'amaguru, bakaba bawita Igikombe cy'Isi. Ni irushanwa rihuza ibihugu by'indashyikirwa, rikaba ryarakunzwe na miliyoni y'abafana ku mugabane w'isi yose. Uyu mwaka Igikombe cy'Isi kirimo kubera mu bihugu bitatu: United States, Canada na Mexico. Ni ku nshuro ya mbere yitabiriwe n'amakipe 48, ibintu byatumye irushanwa rirushaho gukomera no gutera amatsiko. Ariko ikibazo abantu benshi bibaza ni kimwe gusa: ni iyihe kipe izatwara Igikombe cy'Isi cya 2026? Uyu mwaka twawita umwaka w'amateka mashya. Igikombe cy'Isi cya 2026 cyazanye impinduka zikomeye. Uretse kuba amakipe yiyongereye, cyanazanye amahirwe yo ku bihugu byinshi byari bisanzwe bitabona itike yo kucyitabira. Mu mikino ya mbere, amakipe amwe n'amwe yatangiye yerekana ko aje ashaka igikombe kurusha ikindi gihe cyose. Ikipe y'Ubudage yatangiye neza cyane, yerekana umukino mwiza ndetse n'ubusatirizi bukomeye. Abakinnyi bayo bagaragaje ubushake bwo gusubiza igihugu cyabo ku rwego rw'Igikombe cy'Isi. Ku rundi ruhande, Espagne yakomeje gutangaza benshi. Uburyo ikina, guhererekanya umupira no kugenzura umukino byatumye benshi bayishyira ku mwanya wa mbere mu makipe afite amahirwe yo gutwara igikombe. Espagne ni imwe mu makipe ari kuvugwa cyane muri iri rushanwa. Ifite uruvange rw'abakinnyi bakiri bato bafite impano idasanzwe n'abafite uburambe. Ikipe imaze imyaka mike yigarurira imitima y'abafana kubera umukino wayo ushingiye ku guhererekanya umupira no kwihangana. Abasesenguzi benshi bavuga ko ariyo kipe ihagaze neza kurusha izindi muri iki gihe. Ubufaransa: ese ubundi Ubufaransa bwo bwitwaye ute? Ubufaransa bukomeje kuba kimwe mu bihugu bifite impano nyinshi ku isi. Nubwo hari impinduka zabaye mu bakinnyi bayo mu myaka yashize, bakomeje kugira ikipe ishoboye gutsinda uwo ari we wese. Iyo ugeze mu mikino ya nyuma, uburambe bw'Abafaransa bushobora kuba intwari ikomeye cyane. Nyuma yo kwegukana Igikombe cy'Isi cya 2022, Argentina yongeye kuza ifite icyizere. Nubwo bamwe mu bakinnyi bakomeye bageze mu myaka myinshi, igihugu gikomeje kuzamura impano nshya zifite ubushobozi bwo gukomeza amateka meza y'iki kipe. Brazil ni igihugu gifite amateka akomeye mu mupira w'amaguru kurusha ibindi byose. Nubwo imaze igihe itaregukana Igikombe cy'Isi, iracyafite abakinnyi badasanzwe bashobora guhindura umukino mu kanya gato. Abafana bayo baracyizeye ko uyu mwaka ushobora kuba uwabo, ko uyu mwaka ushobora kuba uwabo. Mu myaka yashize, Argentine yagiye yegera igikombe ariko ntikigereho. Uburinganire hagati y'ubusatirizi hagati mu kibuga, ni imwe mu makipe ashobora gutungana cyane kandi agatungurana. Portugal nayo iri mu makipe adakwiye gusuzugurwa. Ifite impano nyinshi kandi ikomeje kwerekana umukino mwiza. Nubwo bamwe bavuga ko itari mu makipe akunzwe cyane, ishobora kugera kure cyane. Buri Gikombe cy'Isi kigira ikipe itungura abantu bose. Muri uyu mwaka, amakipe nka Maroc, Senegal, Norvège ndetse na Cote d'Ivoire ari mu ashobora gukora amateka. Aya makipe afite abakinnyi beza kandi amaze igihe kigaragara iterambere rikomeye. Naramuka akomeje kwitwara neza, ashobora gukuramo amakipe akomeye. Iyo urebye uko amakipe yose ahagaze, Espagne isa n'iyoboye abandi. Ifite abakinnyi bato bafite imbaraga nyinshi, ifite umukino usobanutse kandi uhamye. Abakinnyi bayo basanzwe bakinira amakipe akomeye ku isi. Ifite umwitozo yagaragaje umusaruro mwiza mu marushanwa aheruka. Ibi byose bitumye benshi bayiha amahirwe menshi yo kurusha abandi. Umupira w'amaguru nta kintu kiba cyarangiye mbere y'uko umukino urangira. Ariko niba dukurikije uko amakipe ahagaze, ubu ko ari gukina n'ibitekerezo by'abasesenguzi benshi, Espagne niyo kipe ifite amahirwe menshi yo kwegukana Igikombe cy'Isi cya 2026. Ariko kandi amakipe nk'Ubufaransa, Argentina, Brazil, Angleterre na Portugal aracyafite ubushobozi bwo guhindura amateka igihe icyo ari cyo cyose. Igisubizo nyacyo tuzakimenya ari uko igikombe kirangiye. Ese ubona ari ikipe izegukana Igikombe cy'Isi cya 2026? Ara igitekerezo cyawe hasi kandi ntiwibagirwe gukurikira iyi channel kugira ngo ukomeze kubona izindi documentary z'umupira w'amaguru.